byigeze bikubaho gutekereza ku mibereho y'izindi nyamaswa ngo urebe uburyo zagowe. Zigomba kurya buri munsi kandi ntabwo zifite ubushobozi bwo gukora ibiryo. Dufate nk'urugero rw'injangwe. Ibigomba guhora irekereje ireba ko hari imbeba yatambuka hafi aho ngaho, yayibona nabwo igafata umwanya munini wo kwigamba yari yo kwicakira. Ntabwo igira amahitamo menshi mu byo kurya. Irya ubwoko buke bw'ibiribwa. Gusa urebye neza ushobora gusanga twebwe abantu dufite ibibazo byinshi kuyirusha. Abantu badakennye badafite ikibazo cy'ibiryo bamara umwanya utagira ingano batekereza ku cyo bari burye. Umuceri cyangwa ibirayi, kunywa icyayi cyangwa ikawa, kurya ubugari cyangwa ibitoki. Mu bihugu biteye imbere buri munsi buri muntu afata nibura ibyemezo 200 birebana n'ibyo kurya. Nko muri za supermarché bahahiramo, umuguzi aba agomba guhitamo icyo ashaka mu bicuruzwa bigera ku 12,000. Yagiye guhaha igihe ari mu isoko umubiri we uburimo gukoresha ibyumviro byinshi. Aba agomba kureba ngo amenye ibisa neza, ubwonko bwe bugakora cyane ngo amenye ibishobora kuba biryoshye cyane, amazuru ye agafata icyemezo ku mpumuro yabyo. Ibi kandi ni nako bigenda kuri twese iyo tugiye guhaha ibyo kurya. Iyo ugura inyanya uhitamo ushingiye kuki? Ni ibihe bice by'umubiri w'umuntu biba biri mu kazi iyo urimo guhitamo ibyo kurya? Iyo ugiye muri restaurant bakakuzanira bya bipapuro byanditseho ibyo batetse, bigenda bite ngo uhitemo ibyo uri burye? Ibi bimeze bitya nyamara byakaba yari akazi koroshye cyane, kubera ko kuva mu ntangiriro z'imyaka y'1960 habaho ibinyobwa bibamo intungamubiri zose umubiri ukenera mu biryo. Ibi ni byo biryo by'abantu bajya mu bushakashatsi mu isanzure. Ashobora kujyayo azamara iminsi myinshi kandi ntabwo yajyana ibyo kurya ngo bishoboke. Ariyo mpamvu anywa ibyo binyobwa akaba ameze nk'uriye, akaba yambara ibinyacumi by'iminsi atongiye gukenera ibyo kurya. Ndabasuhuje, nitwa Ismael Mwanafunzi. Reka tuvuge ku biryo. Kubera iki dukunda guhindura ibyo kurya? Ubundi kubera iki turya ibyo turya hakaba n'ibyo tutarya kandi bitatwica tubiriye? Kubera iki abantu bose iyo bariye ubugari ku manywa bavuga ko batakongera kuburya mu ijoro kandi baburiye ntacyo bwabatwara? Kubera iki tuvunwa no guhitamo ibyo turya? Ibi byo kurya mu gitondo, saa sita na nijoro byo byavuye he? Ubundi umumaro wo kurya ni ugufasha umubiri kubaho, ariko kurya byamaze kubona izindi mpamvu nyinshi. Hari ibyo turya kubera ko twishimye, ibyo turya kubera ko ari umuco wacu, ibyo turya kubera ko turi kumwe n'abandi, ibyo turya kubera ko ari mu gitondo cyangwa nijoro, n'izindi mpamvu nyinshi zitari inzara yonyine. Iyo tutaza kuba indya byose, ntabwo twari gutera imbere nk'uko bimeze uyu munsi. Iyo tuza kuba turya nk'ibikomoka ku bimera byonyine, birashoboka cyane ko ntawari kwivuna atekereza ku kuvumbura umuriro. Birashoboka cyane ko ntawari kwivuna atekereza ku kuvumbura ubuhinzi n'ubworozi. Kandi iyo hatavumburwa ubuhinzi n'ubworozi, twese tuzi uko byari kugenda. Umurimo wacu ku isi wari kuba gushaka ibyo kurya byonyine. Nta kindi kintu twari gukora kitari ugushakisha ibyo kurya nk'uko izindi nyamaswa zibigenza. Zibyuka mu gitondo zijya gushakisha ibyo kurya, zikabibona, zikabirya. Iyo zihaze ubwo umunsi uburangiye, iby'ejo zibitekereza ari uko ejo hageze. Nta guhunika, nta gutekereza ngo ko ndiye ubu ejo nzarya iki, nta gutekereza ku bindi bintu bitari ukurya nko kuba zakora ubukwe, nta guhimba indirimbo n'imivugo, nta kujya mu kabari. Umurimo zifite hano ku isi ni uwo gushaka ibyo kurya byonyine. Ni byiza kuba twarahisemo kurya byose, none bikaba byaratugize ibinyabuzima by'ibitangaza, ariko nabyo hari ingaruka byatugizeho. Kuva mu myaka ya kera, ku bantu guhitamo ibyo kurya ntabwo byigeze biba akazi gakomeye. Umubiri wacu ubwawo uzi kwihitiramo ibyo ushaka, ariyo mpamvu usanga benshi dukunda ubwoko runaka bw'ibiryo. Bitewe n'uko mu ntangiriro tutaratangira guhinga, tutaranatangira kurya byose, ibyo kurya byari bike, umubiri w'umuntu ubwawo wize gukunda ibyo kurya bitera imbaraga, bitewe n'uko ubwawo wabaga ubizi neza ko niba ubibonye uyu munsi ejo ushobora kutazabibona. Bityo ugasa naho wigiriye inama yo kubizigama cyangwa se kubibika.
kubyibikamo. Niyo mpamvu twese dukunda ibyo kurya birimo amavuta menshi nk'ifiriti cyangwa se birimo amasukari menshi. Umubiri w'umuntu wize gukunda ibyo biryo kubera ko bitera imbaraga, bityo umubiri ukabushaka kwibikira izo ngufu kubera ko ntabwo uramenya ko ubuzima bwaje koroha, ntabwo uramenya ko ubuzima bwo mu ishyamba bwarangiye. Umubiri wacu ntabwo wamenye ko ibiryo byabonetse. Aha uracyatekereza ko tukiba mu buhigi, aho uyu munsi tubibona ejo tukabibura. Uwo ubushaka ibitera imbaraga nyinshi mu buryo bushoboka bwose, ariyo mpamvu umubyibuho ukabije utareka kwiyongera uyu munsi, kubera ko abantu baracyarya iby'umubiri basabye byose badatekereje cyane. Umubiri urabyakira ugakuraho ibyo ukeneye, ibindi ukabibika. Iyo ubibitse turabyibuha. Ibi bivuze ko guhitamo kurya ibyo kurya runaka ukanga ibindi bikorwa n'umubiri wawe. Wo kwibwira ko ari wowe ufata icyo cyemezo nyuma yo kubitekerezaho, ariko siko bimeze. Mu gihe cya kera cyane, mu myaka miliyoni ebyiri ishize, ibyo kurya abantu bari bafite n'ibyo isi yatangaga bo batabigizemo uruhare. Imbuto, imboga, imwe mu mizi y'ibiti, amababi ya bimwe mu bimera, byose byimejeje. Rimwe na rimwe banaryaga amafi cyangwa se ibisigazwa by'inyama zasizwe n'izindi nyamaswa mu ishyamba. Bahinduraga ibyo kurya hashingiwe ku bihe barimo. Niba ari igihe cy'imvura, hari ibyo ishyamba ryatangaga bitandukanye n'ibyo ryatangaga mu gihe cy'izuba. Hanyuma kera kabaye, byose biza guhinduka. Umuntu atangira guhiga inyamaswa. Aha byose byahise bihindura isura. Agitangira guhiga inyamaswa, umuntu yahise aba undi wundi. Professeur Axel Janke ni umuhanga mu birebana n'imihindagurikire y'ibinyabuzima. Guhiga bisaba kugira ubwenge n'amayeri y'ubwoko bwinshi kugira ngo ushobore kuvumbura umuhigo kandi ubashe kuwica. Ni ukuvuga ko kuba umuhigi bisaba kugira ubwonko bunini. Bivuze ko gutangira guhiga byatumye ubwenge bw'abantu bwiyongera. Ku ruhande rumwe, kuvumbura tekinike zo guhiga, kumenya amayeri inyamaswa zikoresha mu kwihisha, kumenya amasaha inyamaswa zibonekeraho, uburyo bwo guca amarenga hagati yabo igihe inyamaswa ibari imbere barimo kuyihiga, n'ibindi byinshi, byose ni ibikorwa bisaba kugira ubwenge, ubwenge bwinshi. Ku rundi ruhande, kurya izi nyamaswa byahaye imibiri yabo intungamubiri, bituma ubwonko bwabo bukura mu bunini, kandi uku kuba bunini ni ku bwenge bwabaye bwinshi. Kano kanya uramutse utangiye kugenda ibirometero bitanu n'amaguru buri munsi, umubiri wawe wagenda uhinduka. Nk'uko umubiri w'umuntu uterura ibiremereye ugenda uhinduka akaba yagira ibizigira binini, ni nako ubwonko bw'umuntu buhindura imikorere iyo utangiye kubukoresha cyane. Uko byabaye ngombwa ko abantu bakoresha ubwenge cyane muri ibi bikorwa byo guhiga, hakiyongeraho intungamubiri ziri muri izo nyama baryaga, ni nako ubwenge bwabo bwagiye bwiyongera kugira bavumbuye ibyo twagezeho byose uyu munsi. Iyo bataza kurya intungamubiri zihagije, ntabwo twari kugera aho turi uyu munsi. Muri miliyoni runaka z'imyaka yabanjirije ubuhigi, ubwonko bw'abantu ntabwo bwagize impinduka nyinshi ugereranyije n'izo bwagize bagitangira gukora ubuhigi. Uyu munsi umuntu afite ubwonko bupima santimetero kube 1500. Ni bunini hafi inshuro eshatu ugereranyije n'uko bwanganaga tutaratangira kurya inyama. Umuntu ntabwo yigeze asiba guhanga uburyo butangaje bwo gushaka ibyo kurya. Ntabwo nzi niba ujya witegereza ibyo abantu bavumbuye kugira ngo bashobore kubona ibyo kurya runaka. Ntabwo ushobora kumva ingufu bakoresheje ngo bavumbure ikoranabuhanga rigamije guhindura indyo byonyine. Nk'inzira banyuramo kugira ngo abantu barye ubugari, ninde wazivumbuye? Gukura imyumbati ukayinika, ukayanika, ukayisekura ikavamo ifu. Gusa mbere yo kugera aha ngaha, reka dutekereze ku buhinzi ubwabwo. Gutaba imbuto mu butaka ikazabyara izindi nyinshi, hanyuma bakiga guhunika ibyo bejeje. Kera kabaye banavumbura guteka. Kuva mu ntangiriro kugeza n'ubu ngubu, impamvu isundikira abantu kurya no guhitamo ibyo barya ntabwo yigeze ihinduka: inzara. Imyumvire y'umubiri ituma buri gice cy'umubiri kigabanya umuvuduko cyakoreragaho. Hari utunyangingo twinshi tw'umubiri dukenera isukari kugira ngo dushobore gukora neza. Aha twavuga nk'utwitwa globule rouge, tuba mu maraso, tunagira uruhare rukomeye cyane mu kuyaha ibara ry'umutuku.
hari n'utunyangingo two mu bwonko dukenera isukari kugira ngo dushobore gukora neza. Ibi bivuze ko umubiri w'umuntu uhora ukoresha ingufu nyinshi kugira ngo ugumane isukari kandi iri ku gipimo cyiza. Iyo igipimo cyayo kigabanutse, hari tumwe mu tunyangingo two mu gifu tuyikenera ndetse na tumwe mu two mu mwijima duhita tubimenya ako kanya, tugahita ducika intege, ari byo byitwa inzara. Kugira ngo twongere gukora ingufu ni uko twongera kubona isukari. Iyo uriye ibyo kurya ibyo ari byo byose, ya sukari ihita yongera kuboneka muri utwo tunyangingo, maze ibice by'umubiri bikongera gukora neza nta nkomyi. Kumva inzara bikorerwa mu bwonko mu gice cyabwo cyitwa hypothalamus. Iyi isa naho ariyo centre ishinzwe kugenzura imyumvire y'umubiri w'umuntu. Hypothalamus ni igena ibibera mu mubiri byose bituma wiyumva uko wiyumva. Ni igena ingano y'ubushyuhe umubiri ufite, ni igena ingano y'amasaha usinzira ndetse n'igihe usinzirira, kandi ni igena umuvuduko amaraso yawe agendaho. Ni nayo igenzura ko buri kanyangingo k'umubiri kabonye ingufu zihagije zituma gakora ibyo gashinzwe gukora. Iyo katabonye izo ngufu, hypothalamus ihita ibona ubwo butumwa ikabimenyesha ibice by'umubiri byose, umuntu agahita atangira kugira imyumvire yo gucika intege, ari byo byitwa inzara. Iyo uriye wari ushonje, uhita utangira kwiyumva neza, ukumva ingufu ziragarutse. Ibi kubyongeraho uburyohe bw'ibyo turya, bituma mu bwonko bwawe havubuka ibyitwa dopamine, wagereranya n'umusemburo w'ibyishimo uvubuka buri uko ukoze ikintu kikagushimisha bigatuma ushaka kuzongera kugisubiramo. Ngiyi impamvu iyo ufite inzara udashobora kwerekeza ibitekerezo byawe ku kindi kintu icyo ari cyo cyose kitari ibiryo. Iyo ushonje, icyo utekereza cyose ni ibiryo. Hari n'urwego bigeraho ugatangira kumva impumuro y'ibiryo kandi bidahari. Buri wese muri twe ashobora kubaza uko bimera gusonza, kumva uzungera, ukumva mu nda yawe haravugamo ibintu kandi ukumva nta ngufu na nke ufite. Ibi birangira ari uko hari icyo ushyize mu nda. None bigenda bite iyo ntacyo ubonye ushyira mu nda? Inzara itangira iyo umubiri wawe utangiye kubura isukari ihagije, umubiri ugatangira kwisanga ufite ingufu nke ugereranyije n'izo ukeneye kugira ngo ushobore kubaho zitangwa n'ibyo wariye. Mu ntambara ya kabiri y'isi, ikibazo cy'inzara cyari mu bihugu byinshi by'isi. Iki gihe nibwo bamwe mu bashakashatsi batangiye gutekereza ku buryo bigenda mu mubiri w'umuntu iyo afite inzara, kubera ko atariye kuva mu gitondo, cyangwa se uko bigenda mu mubiri w'umuntu iyo amaze iminsi runaka atarya. Ahanini aba bashakashatsi bashakaga kumenya uburyo bafasha abantu bari bamaze iminsi myinshi batarya. Iki gihe bamwe mu bo babonaga bamaze iminsi myinshi batarya, hari abo bahitaga baha ibyo kurya bikabagwa nabi ndetse bamwe bakanapfa. Ibi biterwa n'uko bidahita byorohera umubiri w'umuntu guhita wongera kwakira ibiryo no kubigogora neza nyuma y'igihe kinini utabibona. Aba bashakashatsi bakoresheje abakorerabushake 36 bamara ibyumweru 12 barya ibyo kurya bike cyane ku munsi, kandi bagenda ibirometero 35 buri munsi n'amaguru. Iki cyari icyiciro cya mbere. Mu cyiciro cya kabiri, ibyo kurya buri wese yahabwaga buri munsi byagabanijwemo kabiri mu gihe cy'ibyumweru 24. Ibimenyetso byatangiye kugaragara inyuma. Batakaje 1/4 cy'ibiro byabo. Imbavu zabo zitangira kugaragara inyuma. Amaso yabo aba manini. Amatama aragenda. Nta ntege bari bakigira kubera ko bari baratangiye kubura bimwe mu bigize amaraso. Umubiri watangiye kugabanya umuvuduko wakoreragaho ibyo ukora byose. Umutima utangira gutera ku muvuduko muto, ubushyuhe bw'umubiri buragabanuka, ubushake bwo guhuza ibitsina burakendera, kandi guhumeka bikorwa ku muvuduko muto cyane. Umubiri w'umuntu ugabanya umuvuduko ukoreraho ibintu hafi ya byose ukora. Ingufu zirabura ku buryo n'akantu gato kadasaba ingufu nyinshi kakunanira kugakora. Abana bafite ikibazo cy'imirire mibi by'umwihariko abarwaye bwaki, ashobora kwicara ahantu hamwe akaba yahamara umunsi wose atanyeganyeze, adahagurutse ngo akine n'abandi. Isazi zikajya ziza zikamujyaho umubiri wose, zikamujya no mu maso, ariko ntabe yazamura ukuboko ngo azikome. Ubwonko bwe buba bubona kuzamura ukuboko ngo akomeze iriya sazi ari akazi katagira ingano, kubera ko nta ngufu na nke ziba zisigaye mu mubiri we.
muri iki gihe nta kindi gitekerezo kiba kimuri mu mutwe usibye ibiryo no kurota nta kindi warota kitari ibiryo ubwonko bw'umuntu nibwo bukoresha kimwe cya gatanu cy'ingufu zose umubiri ukura mu biryo ntabwo bishobokera rero gukora ibitekerezo ndetse no gusinzira biranga yishonje birashoboka ko umuntu yamara igihe kiri hagati y'ukwezi kumwe n'amezi abiri atararya kandi akaba kiriho umuntu w'umugabo urya neza aba afite nibura ibiro 70 hamwe n'ibi biro umubiri we ububitsi ingufu zishobora kumubeshaho mu gihe kiri hagati y'ukwezi n'amezi abiri atarongera ingufu mu mubiri ni ukuvuga atarongera kurya gusa abantu benshi bicishije inzara mu bikorwa nk'ibyo kwigaragambya bapfuye mu gihe kiri hagati y'iminsi 45 n'iminsi 61 iyo turiye umubiri wacu ufata intungamubiri ukuye muri bya biryo ukazikoresha ariko ukagira n'utwo wibikira kubera kuba wibwira kwejo ushobora kutazabona ibindi byo kurya ibyitwa carbohydrates n'ibinure ndetse na za vitamine umubiri urabifata ugakoresha ibyo ukeneye ibisigaye ukabihunika nk'ibinure mu bice bimwe na bimwe by'umubiri nko mu nda ku kibuno mu maboko n'ahandi iyo umuntu amaze igihe kinini atarya umubiri uhita utangira kujya gufata ibiwutunga muri bya bindi wabitse mu binure nguku uko umuntu amaze igihe kinini atarya ananuka ntabwo wabyibuha utariye byinshi kandi cyane iyo urya cyane umubiri ugenda ukuraho ibyo ukeneye ibindi ukabihunika mu binure ari nako umuntu abyibuha birumvikana twari tumaze kubivuga iyo uhagaritse kurya cyane rero umubiri urya cyangwa ukoresha bya bindi wahunitse ugatangira kunanuka ingano y'iminsi ushobora kumara utarya igenwa n'ingano y'umubiri wawe igitsina cyawe imyaka umaze uko usanzwe ukoresha umubiri wawe ingano y'amazi unywa nayo ishobora kongera ingano y'igihe ushobora kumara utarya inzara ni imwe muri moteri zifite ingufu zitagira ingano ku buzima bwacu kano kanya ntabwo uzi ibintu ushobora gukora kubera inzara igusunikira gusubiza ibyo gutegeka ko kanya nta gutegereza iyo ufite inzara nyinshi indangagaciro zose usanganywe uzifasha hasi ibi bihinduka rukuriye kurya ntabwo bireba inda gusa bireba cyane cyane ubwonko iyo ugikoze ikiribwa mu kanwa agace gashinzwe ibyishimo mu bwonko bwawe gahita gatangira akazi iyo kohereje ibimenyetso ko ibyo bintu urimo kurya biryoshye inzara nta jambo iba igifite ku mubiri wawe ahubwo utangira kurya kurenza ibikenewe ku bantu badafite ibyo kurya byinshi cyangwa badafite umwanya uhagije barya kubera ko bashonje ariko benshi mu bihugu biteye imbere uyu munsi ntabwo inzara ikiri ku mwanya wa mbere mu bituma barya bitekerezwa ko hari impamvu 14 ziyongera ku nzara zituma abantu barya ibyo barya byose barya kubera ko bakunze ikiribwa kubera ko bamenyereye kurya icyo kiribwa cyangwa se kubera ko ari umuco wabo kubera ko bishimye kubera ko gihendutse kubera ko gihenze kuko gisa neza giteye amabengeza kuko gifite umumaro ku buzima bwabo bakakirya nk'umuti kubera ko gituma batabyibuha cyane kubera ko mu kunoza imibanire yabo n'abandi ari ngombwa kurya icyo kiribwa nk'ubu iyo abantu barimo kunywa inzoga nk'ahantu mu birori baba barimo kurya nk'ubunyobwa cyangwa ibindi bintu bidatuma bahaga cyane iyo barimo kureba za filime baba barya ibigori byitwa injugu iyo bakoze ibirori barya ibyo kurya byiganje n'inyama n'amasukari iyo bagiye gufata ifunguro rya iry'ijoro cyangwa iry'amanywa hari ibyo babanza kurya mbere ndetse n'ibindi barya nyuma y'ifunguro ryuzuye cyangwa ry'ingenzi intego n'umumaro nyamukuru wo kurya ni ugushira inzara ugaha umubiri wawe ingufu ziwubeshaho ariko kubera ubwinshi bw'ibiryo impamvu zituma abantu barya zabaye nyinshi cyane abajya muri resitora bajyanywe no kuganira mu by'ukuri badashonje ariko bakaka ibyo kurya abakomeye iyo bashaka kuganira bakirana ku meza bakabazanira ibyo kurya bike cyane bitahaza umuntu ahubwo bimeze nk'imitako bakabibashyira imbere bakaryaho bike cyane byo kwifotorezaho ubundi bakaganira mu mico n'ibigenzo bagira ibihe runaka byo kurya ubwoko runaka bw'ibiryo bakabirya kubera ko ari umunsi mukuru cyangwa se kubera ko umuco wabo ubibategeka ariko mu by'ukuri atari uko bashonje cyangwa bashaka kubaka umubiri abaherwe iyo bari kumwe barya ibyo kurya bitagamije kubamara inzara
ahubwo kubera ko bihenze kandi bitaboneka kenshi bigamije kwerekana ko ari abaherwe gusa. Caviar ni amagi ya mafi. Ikiro kimwe kigura hagati ya miliyoni imwe n'ibihumbi 700 by'amanyarwanda na miliyoni enye n'ibihumbi 500 by'amanyarwanda bitewe n'ubwoko bwazo. Uko abantu twagiye dutera imbere nk'inyoko ndetse n'uko ubuzima bugenda buhinduka, impamvu zituma duhitamo ubwoko runaka bw'ibiryo zigenda ziyongera. Nk'urugero, akazi umuntu akora gatuma arya ibyo kurya by'ubwoko runaka bitandukanye n'abakora kandi kazi. Mu miryango abantu bagira ibyo barya bitandukanye n'ibiribwa mu ngo z'ingaragu. Muri iyi myaka ya vuba, iyangirika ry'ibidukikije n'ihindagurika ry'ikirere byatumye hari abantu bahagarika kurya ubwoko runaka bw'ibiryo. Hari abantu batakirya ibikomoka ku matungo. Mu gihe cy'ibihumbi by'imyaka twagize impinduka nyinshi cyane, ariko muri twebwe haracyarimo imwe mu myitwarire karemano itarigeze ihindurwa n'iterambere. Kurya ntabwo bireba igifu gusa, bireba cyane ubwonko. Mu gukunda cyangwa se kwanga ubwoko runaka bw'ibiribwa, amarangamutima afite ijambo rikomeye ryo kuvuga. Buri kintu uriye gihita cyisanisha n'amarangamutima runaka agenda akibika mu bwonko bwawe. Abantu batanywa amata cyangwa se batarya inyama cyangwa se bafite ikindi kiribwa icyo ari cyo cyose batarya, uko kutagikunda gufitanye isano n'amateka bafitanye nacyo. Ibi birareba ibice bitandukanye by'ubwonko. Ibi bice by'ubwonko bikanguka ako kanya iyo hari ubwoko runaka bw'ikiribwa kinjiye mu kanwa. Nk'urugero, iyo uriye ikintu kiryohereye kirimo isukari, uhita ubimenya ko icyo kintu kiryohereye kubera ko iyo kikigera mu kanwa, mu by'igihumbi bike by'isegonda ubwonko bwawe buba bwamaze kugisanisha n'ibindi bintu biryohereye wigeze kurya. Gusa ntabwo ubwonko bwawe bureba uburyohe gusa, ahubwo bunareba buri kintu gifitanye isano n'icyo kiribwa. Ese ni ikiribwa nahatiwe kurya? Ese hari amateka mfitanye n'iki kiribwa? Nzi abantu batarya bimwe mu biribwa nk'impungure, ubusanzwe binakundwa n'abandi bantu, ariko ntabwo babirya kubera ko byigeze kubatunga mu bihe bigoye, bityo buruko babiriye ntabwo bumva uburyohe bwabyo, ahubwo bituma batekereza bya bihe banyuzemo bigoye, nk'ibiribwa bishobora kuba byaragutunze muri gereza cyangwa mu buhungiro. Uyu munsi ushobora kutishimira kurya ibyo biribwa kubera ko ufite amahitamo. Ku rundi ruhande, hari ibiryo ushobora gukunda kubera ko bihuza n'amarangamutima meza. Birashoboka cyane ko iyo abantu baba barya ibigori ku minsi mikuru y'amavuko, bamwe bari kubikunda nk'uko bakunda za gato. Gusa ibyo kurya duhuza n'amarangamutima meza kenshi ni birimo isukari kandi byinshi. Bishobora kuba biterwa n'uko ku minsi mikuru, ku minsi y'ibyishimo nk'isabukuru z'amavuko, ubukwe ndetse n'ibindi birori, amadegede n'imbwija tubyigiza ku ruhande tukarya gato, biswi na za shokora. Ibyo kurya bigira uruhare mu marangamutima yacu, kandi amarangamutima yacu akagira uruhare mu byo turya. Ibi inganda zikora ibyo kurya zirabizi cyane, ndetse zanatekereje uburyo bwo kubikoreramo amafaranga. Mu mwaka w'1930 nibwo supermarché za mbere zafunguye imiryango muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi mu bihugu nk'Ubudage hari mwene aya masoko arenga 40,000. Mu Bufaransa haba ibyitwa hypermarché zirenga 200,000, ziri ku buso burenga metero kari 500 imwe imwe. Muri iyi myaka 50 ishize, ubuso bwubatseho za supermarché bwikubye 3, kandi ingano y'ibiribwa bicuruzwa muri izi supermarché yikubye 4. Buri mwaka mu masoko acuruza ibiribwa hiyongeraho amoko mashya y'ibiribwa agera ku 20,000. Inganda zikora ibiribwa bitetse zivuka ku isi buri munsi. Inganda zikomeye zikora ibyo kurya bitetse zishora amamiliyari y'amadolari mu gukora ubushakashatsi kugira ngo zikore ibiribwa bishobora kutubata byoroshye twebwe ababirya. Imashini zipima niba shokora uyishinga iryinyo ikavunguka neza, imashini zipima niba ifiriti izizo mu bikopo bagurisha cyangwa se ibisuguti ubishinga amenyo bigasohora rwa rusaku. Rwa rusaku narwo ni ingenzi, bakora ku buryo zisakuza kuriya, ndetse n'ibindi byinshi bakoreraho ubushakashatsi ngo barebe niba tuzabikunda. Nk'ubu uruganda rw'Abasuwisi rwitwa Nestle rufite ibigo 40 by'ubushakashatsi hirya no hino ku isi, ibigo bikoramo abakozi barenga 400.
2017 bashoye miliyari 1.5 million z'amayero mu bushakashatsi bugamije gukora ibiribwa n'ibinyobwa bishobora kubata ababikunda. Amata y'ifu, ibisuguti, za shokola n'ibindi byinshi tutagishobora kwigondera, ariko iyo tubicirwaho ntabwo twatandukana nabyo. Bakora ubushakashatsi kuri byose kugera no ku bwonko bw'abaguzi kugira ngo bamenye ibyo bakunda. Nk'ubu bizwi ko abantu benshi batekereza ko ibinyobwa bifite ibara ritukura biba biryohereye. Ibi abakora ibiribwa byo kutugurisha babizi cyane. Kuri benshi muri twe amasaha yo kurya nicyo gice cyiza cy'umunsi kurusha ibindi byose. Mu gitondo, saa sita na nijoro nicyo gihe batubwira ko tugomba gufatira amafunguro atatu ku munsi. Ibi bintu byo kurya gatatu ku munsi ntabwo byahozeho. Kera abaromani bafataga ifunguro rimwe ku munsi, barifataga hagana saa sita, ubwo kurya bikaba birarangiye kuri uwo munsi. Umunyamateka mu by'imirire witwa Caroline Yeldam ni uvuga ko abaromani bahaga agaciro cyane ibirebana n'igogora, ku buryo wumvaga ko umubiri w'umuntu uwuhaye ifunguro inshuro zirenze imwe ku munsi biwunaniza cyane, bityo ntushobore kugogora neza. Hagati y'umwaka wa 500 n'umwaka wa 2300 igihe Ubukristo bwari mu myaka ya mbere ndetse no mu gihe bwari bumaze gukwira, imibereho y'abapadiri n'abandi bihaye Imana niyo yagennye igihe abantu bafatira amafunguro buri munsi. Iki gihe mu macumbi y'abihaye Imana ntabwo byari byemewe kurya mbere ya misa ya mu gitondo. Mu Cyongereza, kumara igihe runaka utarya ku bushake bwawe, iki gihe bakita fast, bavuga ngo bafastinze. Ababihaye Imana iyo misa yahumuzaga nibwo babaga bemerewe gufata ifunguro mu gitondo, bakavuga ko ari ifunguro rigamije gukuraho kwa kwigomwa ibyo kurya bakoze mu ijoro ryose, bigamije gukuraho ya fast, gukuraho babyita to break, hari abavuga ku breakinga. Gukuraho iyo fast rero y'ijoro bavugaga ku breakinga, iyo fast y'ijoro, to break the night's fast. Bivugwa ko ibi ngibi ari byo byaje kuvamo izina ry'Icyongereza bahaye ifunguro rya mu gitondo, breakfast. Bivugwa ko uyu muco wakwiriye hose ku buryo mu kinyejana cya 17 abantu bo mu byiciro byose bari basigaye bafatira ifunguro rya mu gitondo bise breakfast. Ibi byose byahereye mu Bwongereza. Mu 1700 ubwo inganda zazaga, abantu babonye akazi ko gukora mu nganda ari benshi. Babaga bakeneye amasaha menshi yo gukora akazi, bigatuma bakenera ifunguro rya kare mu gitondo kugira ngo bajye mu kazi birirwa n'ingufu. Ibi byatumye abantu bose batangira kujya barya buri gitondo mbere yo kujya mu kazi. Mu 1920 n'1930 leta zashishikarizaga abaturage kujya bafata ifunguro rya mu gitondo, babwirwa ko ari ifunguro ry'ingenzi cyane ku mibereho yabo kandi ko ari byiza gufata iryo funguro kugira ngo birirwe mu kazi bakora n'ingufu. Kuva mu gihe cy'abaromani kugera mu myaka y'1500 abantu bose baryaga rimwe ku munsi saa sita. Ibi byo kurya mu gitondo byahereye mu bihaye Imana, ariko nanone biza gutera imbere mu gihe cy'inganda. Hagati y'umwaka w'1500 n'1800 urumuri rw'amanywa nirwo rwagenaga amasaha yo kuriraho. Abantu baryaga ku manywa kubera ko habaga habona, bakajya mu kazi bakaza gutaha bwije bahita baryama. Bose bakoraga iki uyu munsi twita kuburara. Iyo babyukaga mu gitondo bafataga ifunguro rya mu gitondo kugira ngo babone ingufu zibiriza mu kazi, bakaza kugera saa sita bamaze gukora amasaha agera muri atandatu. Iki gihe bahitaga bafata akaruhuko gato bakarya ibyo kurya bike cyane bitaga biva cyangwa nunshine. Kenshi baryaga umugati na fromage ubundi bagasubira mu kazi. Gusa amashanyarazi akimara kuza, urumuri rukajya rukomeza no mu ijoro, nibwo ibyo kurya mu ijoro byatangiye. Mu kinyejana cya 18 abanyamujyi bari baramaze kugerwaho n'amashanyarazi, baryaga gatatu ku munsi. Mu cyaro ho byari bitarahagera. Abandi nyuma yo kubona amashanyarazi basunitse rya funguro bafataga saa sita bakajya barifata ku mugoroba bumaze kwira. Abandi baryaga gatatu mu mpera z'icyumweru gusa ari uko batagiye mu kazi.
uyu munsi dutekereza ko kurya gatatu ku munsi ari ibisanzwe, ndetse iyo tutariye ku manywa tuvuga ko twabwiriwe tutarya mu ijoro tukavuga ko twaburaye, ariko aya masaha yo kurya yagenwe n'umuriro w'amashanyarazi. Umurimo n'iterambere, none dore aho tugeze. Nadusoreje iki kiganiro, tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.